ubuzima tubayeho bw'uyu munsi bwabaye duplicated muri iyi si twakwita monde virtuel. Iyi si ya cyberspace ni isi idafatika ariko ni isi iriho, ni isi tubamo muri iyi monde physique turimo, ariko tukaba turi no muri iyo si ya cyberspace kuko twirirwayo iyo dufite izi telefone zacu za smartphone. Ni isi tuwe n'abantu bitwa netizens. Netizen ngira ngo twese hano ko dufite smartphone turi ba netizen. Ni isi nayo uko ubuzima ihohoterwa ryakorerwaga muri cyber, muri iyi si ya none monde physique, n'iryo hohoterwa naryo riri gukorerwa muri iyo si. Hari nko gukoresha amagambo asubiza inyuma ihame ry'uburinganire, ugasanga umuntu afite abantu bamukurikira igihumbi cyangwa ibihumbi 10, 20, 50, ugasanga arakoresha amagambo. Hari ingero dufite nyinshi z'abakobwa bibasirwa ku mbuga nkoranyambaga kuko bateye intambwe zo kuvuga ibibi bibakorerwa, za GBV bibakorerwa. Ugasanga noneho hari atake y'aba bantu bakoresha batagaragara, bakoresha tuno twa catfish babataka, gukwirakwiza ubutumwa bushyigikira ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Hari umuntu wigeze kudutangaza, yandika, yarafite ba followers nka 50,000, yandika ku rukuta rwe, ndibugerageze mbe polite, mbe moderate, mvuge amagambo ariko simbisubiramo nkuko yabivuze ko biteye isoni. Yes. Ngo abana bari munsi ya 18 ngo kubakoresha imibonano mpuzabitsina ni byiza, ariko yabivuze mu buryo buri vulgaire. Byaradutangaje. Umuntu ufite aba followers no kuvuga ngo arahamagarira abantu kwataka abana ba under 18. Icyo gihe twari intervenir arafata, twashimye n'uko urukiko narwo rwamuhamye koko gukoresha imvugo zishimagiza ihohoterwa. Ibyo birahari. Hari n'izindi mvugo muri no minsi tubona zihari zikoreshwa. Hari amagambo akoreshwa na social media influencers ari mu ndimi z'amahanga bumva ari nziza bakayazana muri context. Ayo magambo yakoreshejwe muri context yiwabo, bashaka kugaragaza ikibazo kiwabo, ariko noneho ugasanga aba social media influencers biwacu barazifasha, barayakoresheje, ugasanga ahubwo birahamagarira ihohoterwa. Urugero, men are trash. Iri ni ijambo ryakoreshejwe hirya no hino mu bihugu yavuye muri Afrika y'Epfo, bafite icyo bashaka kugaragaza muri context yiwabo. Rero kuyikoresha hano ijambo riremereye gutya rikakaye, ntunavuge ngo some men ukavuga men are trash, aho ngaho ni ijambo riremereye cyane, ubona ahubwo riri ku downplay ihame ry'uburinganire tugezeho. Ikindi, iyi ni slogan yagiye ikoreshwa, iri provocative, ni slogan yagiye ikoreshwa muri ibyo bihugu bindi cyane, ugasanga rero hano natwe turayifashe, tuzi context, turikoresheje iwacu. Irindi, andi magambo, hari abantu bitiranya ubwo ndavuga kuri mbuga nkoranyambaga, bitiranya amagambo feminism, ugasanga umuntu ngo ni feminist. Kuba feminist nta kibazo kiriho, nanjye ndi feminist kuko rwanya ihohoterwa, ariko uburyo biri gukoreshwa kuri social media urasanga ahubwo ari ubuhezanguni. Ubundi muri gender studies batwigishe ko feminist ashobora kuba umugabo cyangwa umugore ushyigikira ihame ry'uburinganire akarwanya ivangura rishingiye ku gitsina, uwo ni feminist. Niba hari umugabo urimo hano ushyigikiye urwanya ivangura rishingiye ku gitsina, ubwo nawe ni feminist. Feminist arwanya ihohotera iryo ari ryo ryose ribangamiye igitsina gore cyangwa gabo. Noneho rero kurifata muri context ugaheza inguni ukarikoresha mu buryo bwatakinga igice kimwe, usanga nabyo bisubiza inyuma ihame ry'uburinganire. Ugasanga Dr. Wacutsa ntabwo ari biraryoshye kubyumva, ariko kandi kamwe mbabarira kidukundira akandi kamwe. Hari irindi jambo naryo riri kugenda rikoreshwa mu buryo butari bwo, ngo femicide. Ugasanga umuntu yakoze hashtag ya femicide. Femicide ubundi bishaka kuvuga ngo ni intentional kwica abagore. Iyo uvuze ngo femicide mu Rwanda urabeshya cyane, kuko statistique dufite nta femicide, nta targeting women. So urumva ariko bari abantu ujye bahamagara mukaganira.
kuko turaganira cyane uri kubivuga nkahita mbabona bari turaganira cyane so ni inshuti zanjye ndabaza muri criminological context Oswald, Yes. muri criminological context femicide bivuga kugambirira kwica igitsina gore ariko mu Rwanda ntaho ibyo bintu bihari. Iyo rero umuntu akoze hashtag abashaka agakora ngo femicide, none nabonye hariho n'abatangiye ngo gukora ngo fundraising ngo ya victim wa femicide. Femicide byonyine nta nubwo waba victim kuko uba wapfuye. So ubwo ngubwo ari gukoresha social media mu buryo bubi, mu buryo sinzi niba muri context wenda so ukuvuga ngo homicide irahari, abagabo umugabo ashobora kwica umugore n'umugore ashobora kwica umugabo, ariko nta targeted femicide, nta yica mugore cyangwa yica gitsina gore dufite mu Rwanda. Ngira ngo n'abayikoresha kuri za social media turabasaba ko ibyo bintu babireka kuko bari gukurura ikindi kintu kitari cyo, kandi biragaragara kuri social media influencer. Bisaba ko nawe wareba context y'amategeko, context y'igihugu, kuko niba uri influencer ugomba ku influencer n'ibindi, otherwise birangira utangaje amakuru y'ibihuha ashaka guca igikuba cyangwa se gutera ubwoba muri rubanda.